Ariko niba ashaka ko duserera, araza kumbona nta Nabi noneho. Yorora inkoko. Kuki namubonye uwo muntu? Yorora inkoko, yorora. Mumusharinge. Yakoze. Kandi yakoze. Mumutubwire, mumutubwire. Kurya mama, mwakoze ama catfish, mugakoresha Beauty Plus, mukagenda mukiyeditinga, mugashyiraho ibibuno, mutinya kujya muri public mutambaye ibintu bibafashe, mukagenda mukambara ibintu bitaratse bibabuze kuguruka se, n'ubundi kibuno tukabona ko ntakiriho. Yesu we! Umva, ngo njyewe mba ndi kunywa ngo champagne. Bro, uzabanze wicare ufate umunota wige gutandukanya sparkling wine na champagne. Injiji gusa. Sparkling wine se yabashije no kuyishyura? Uricaye, uri guhamagara, baguhaye fagitire, uri kububa, umeze nk'ingegera, nta soni. Ngaka. Cyakoze nyine njye nanjye baramvuze, so bimbwiye. No, ngo ikintu reba. cyambabaje ni ukuntu yamvuze akazanamo n'abashuti bawe, abo ndi kuvuga. Uri kubumva? Uri kumva? Yego, yego. Atangira kota bari abati man. Njyewe wifashe ukamvuga, niba ushaka guhangana nanjye, ngwino uvuga ati: "Isimi, ngenje gutukana nawe." Naribi, turahangana kama mbaya mbaya, ariko vana. Oya, ariko yaba ararengeye, ndamwiyamye, ntazamvugira inshuti. Njye nanga abagore bakuze ko biyenza he. Abagore Ni abagore umugore, bakuze se natwe ari bazi umukobwa. N'abana bawe bari umwana wawe ari he? Nari muri Nigeria, ntabwo bamukwimye wa mbwakazi. Kirwa kasama ku bantu, uraho indiragera iriya. Ese izo nshuti zawe uri gukuranira zazakwereka aho zagabanyirije mu nda, ukagenda cyangwa ugafata apple cider vinegar, ukajya unywa mu gitondo, nimugoroba, ukareba ko iyo nda yawe yagabanyije? Nta soni. Yesu. Uraho uri igicindigira, umeze nk'intebe y'igare, urasa nabi, isura reka da, Snapchat idahari ntiwabaho. Nta kibuno, nta buzima, unyurwa muri bwe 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 mu buzima bw'abantu. Yo shako sha man, sihangane chérie. Oya, Ni ntabwo ukuri pe. nakwihangana se bro. Yabikoze ejo nigiriye mu kazi, ndavuga se abantu nibumva ndi gutukana gutya nk'umushumba ndi mu kazi, baragira ngo nasaze. Ariko wa mugore we, wa mbwakazi. Mumusharinga ze tumutuka ahari. Urye ndye. Yego, Umusharinga ariko man. Urye ndye, nutansaba imbabazi kama mbaya mbaya, ndagufungura umwandiko, nanjye ndakumaraho ukwezi nkwicayeho, ntacyo ndi gukora. So bafite ko turi imburamukoro se, ndakwereka. Nyenyenye. Umuntu si we bavuze, si bigeze bamwandikaho, si bigeze bamunamwitaho. Wirirwa muri bwe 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 uburanira abantu bo nta minwa bagira yo kwivugira. Uwo ni umuvugizi w'umujyi wa Kigali. Uri umuvugizi. Thank you. Ku bantu Khadija. banagukunda se, wihoma ku bantu banagukunda? Reka da, ujye wihoma no ku bantu bagukunda, bagufitiye umumaro, bafite n'icyo bakumariye. Urihoma ku muntu nta like ashobora kuguhereza kuri TikTok, ntashobora gukomentinga, ntashobora kugoronga. Wirirwa muri bwe bwe bwe, utazi gutandukanya wine na Abantu hano baba bakunda Udashoboye no ninde bari Uri kubibona kuvuga? ukuntu bari gutumbagira, baza biruka. Oya pe, ni ukuri kwimureka kuvuga abantu baba bifite ibibazo byabo mu buzima Umuntu busa. yifitiye anga yishuza. Muduhereze hati tugere kuri 5. Umuntu arabyuka akigira umuvugizi w'umujyi wa Kigali. Focus on your own life. Ese wamutubwiye isi? Interesting. Ariko Flix we ntabwo ari kumwumva umuntu ndi kuvuga. Ndamuzi ngewe, ndabizi. Ndamuzi. Ndamuzi ahubwo Ndamuzi. Ntabwo nari nzi ko ahubwo agira amagambo, nabonaga ari Mana, Ndamuzi. Kanjye DM uzi mwandikire. Hahandi umuntu ababara, njye narababaye, nicaye imodoka, mfite imodoka nyivemo mbe. Nesa, ngenda bingereho. mbe ndi gutukana kuri live. Oya. Bigenze. Azamusitaraho nanezerewe. Nakamenye tiya, wakamenye ako kabwakazi ko kabwagura kamira, ko karwara inkorora mu ntambara, ko ye baba we. Fafrina, nubwo message ndi buyibone. Bibi karwara inkorora mu ntambara. Cyokoze sinzi nkarwara inkorora mu ntambara pe. Umva nkubwire, ndakwiyamye. Ntabwo wabinkora Undi pe. munsi. Yawe ngarwara inkorora mu ntambara we, shaki Mana rwose ndudukana gute? Nutaza ngo unsabe imbabazi do ku izina ry'Imana, nanjye ndakugura ukwezi kose. Wambwakazi we, warinze ujya kuvuga, nyine nakuvuze, nari nakuvuze. Nakureke, nakureke. Na buriya bubuno bwawe wagira ngo bateye ipasi yame. Natwe turi imishito igaragara, inanutse, ifite taille nziza. Uri aho ngaho, inda igera iriya, inda igera iriya, urareshya n'ijerekani, wambaye umuhondo, ntawe gutandukanya n'ijerekani muri club, uri muri bwe bwe. Bibine. Reba reba ngo turamuzi, ni Bea. Ako shabe yabagorewe. Be ninde? Ndabiyamye. Didi, thank you. Be ninde? Mume champagne, mume gift. Ku nshuti yanjye bitabaye ibyo. Didi, thank you. Amahoro, ariko wowe ntayo uzabona, ntayo. Bisaba ukwezi, bisaba icyumweru, bisaba umwaka, nta ribi. Interineti turazifite na telefone turazifite. Thank you Didi chérie, thank you. Ariko sha, kuvuga ni abantu ntabwo ari byiza, birababaza for real. Ibaze noneho nk'umuntu wakuvuze life isanzwe, ibaze umuntu akuvuze mu kazi. Thank you Didi. Ibaze umuntu akuvuze nka kuriya nyine, umuntu aza akavuga. Flix atanga umupuri. Man, abahungu si basigaye bafite abageye babatamo, mwagiye mugenda bagasatura imyoyo yanyu, namwe mukabona amafaranga, mukareka kuza wurira umuntu. Man, ifite carrière, uri kwishakira amafaranga, mwana. Mwa sinabitangiye bino bintu mundeba, hari umuntu yigeze, mana yanjye, ubu babuze Ikibazo kimwe n'umukiriya. n'ikibazo cy'amatsiko, uriya agiye gukata ibiganiro byose. Ubundi nawe rero, Aranyanga, yarambwiye ngo arakwanga se, yarambwiye arakwanga ngo arema amabanga yo urumva, kumuha. Uriya mujama yarambwiye ngo azanya Erega kariya kajama azanyemeza. Kaje ahantu twakoreye njye na Flix. Irangegera. Flix yanga kugasuhuza, kahita kabigira beef, kamutumyeho umuntu ngo aze ngo amusuhuze, ngo bakemure ibibazo bafitanye. Mushaka No, Flix rero- amafoto tukabage. Oya, nese muyobeye umutipe uri kumarabika, man, ntabwo kari se azi. Ndamuzi, Ntabwo yewe, namuhisha video kuko nanjye Kari broga, niba ari broga. N'uwo w'igikuru. Ese mucibuka aho namwe, mutumuka aho ngaho namwe, ntabwo mwumvire muri Gusa abantu banyu ko wenda kubica. Ugurisha n'ijerekani. Ngo bari gutuka ngo kari we, nibareke kumutuka. Ajya mu Nareke. club agafata wine, yahamagara ngo bishyure bikanga. Oh. Ariko uwo muntu mugombe mumenye nanjye. Umva nkubwire. Nimageze Jana. hano. Mwana yemwe, mwafunze aho ngaho nkivugira. Amaye. Akoze ko mwarakaye, mwarakajwe n'iki? Baba Mwabaye bashaka, uzi ukuntu abana b'iwacu barengerana, wumva baza bakamukagira ni benshi kandi ntabwo Ariko reka nkubwire, buriya njyewe basingiyemo afite akadisipurine gake. Nanjye ubwo ngubwo nsanze bari nko kukwataka, ngomba kukurwanirira na twamara kubakubita. Oya sha, Tumaze kurangiza. As long as umuntu ari umuntu Nkamubaza ariko n'inshuti yanjye twari turi gupfa iki nabo. Kosi. Ni ukuri kwima, njya biri sérieux. Uzi ko iyo umuntu turi inshuti cyangwa ari nka sister wanjye, nsanze uri kurwana na sister wanjye, nabanza nkagukoma, namara kugukoma nkahita mubaza ati: "Tumujijije iki?" Ushaka kugenda mwese bakabakubita. Ariko bye na bye. Ariko bye.